Ndi Papa Sava. Naho ubundi uriya njye nari nifuje nyine ko twahura, tukagira ikintu tuganiraho nawe, uba uranyumviye. Ariko uyu mwana ntabwo namumenye. Ni mushuti wanjye uyu mwana. Hari na gahunda ashaka ko dutegura mu minsi iri imbere. Uyu we ndumva atari ubwa mbere. Uyu ntabwo ari ubwa mbere mubonye. Harya ni yandi twahuriye? Ntabwo ubyibuka ko cyagiye twigeze guhura mu kabari imbere, nabwo twaje hano kwa Papa Sava ubushize, twicaye muri ya lounge yo ruguru. Yeah. Muri bakobwa beza benshi benshi, bagenzi bawe ko mutagendanye? Keza. Umva, ntabahari. Nawe nyine baba bagiye mu zindi gahunda. Ariko se hano, yewe sha, nyaruka, nyaruka, nyaruka. Urumva arimo kuza. Naho ubundi ibyo bavugaga, abana bagira akagurupe k'abakobwa beza cyane. Ni akagoroba k'abakobwa, mugira akagoroba k'abakobwa ntabwo? Ako ngako agahimbye. Ariko burya mukwiriye kukagira. Burya abakobwa b'ubu namwe hari ibintu byinshi muba mugomba kwiga, cyane ko kera buriya abakobwa bafite ahantu bajyaga bahurira. Bahuriraga he? Niba hasi? Mu kirambi. Kirambi. Yize mu mbari gusa. Ndabyishe. Wese urahazi? Cyane, abakobwa kera twajyaga duhurira mu rubohero. Ntiwumva nawe ni mu kirambi. Mu kirambi wowe wari kuhagera ujya he? Ka Mützig kora akayi karashyushye. Turahure se ukabyara we, turahure. Tufungurire. Ndembataka yakanyweramo ra n'iyo Coca. Uzi ko aka kantu ngiye kukanyweramo ndi numva uko bimera? Si wagashyiramo inzoga ra? Kano ni utuzi ko aritwo tujyamo amawayini. Wikanga. Namwe numva afungura izindi. Oya, nta kibazo, tumeze neza. Turetse. Sukira, sukira. Nanjye uravuga. Sinanywa. Keka kera ase ko warakaye. Mugira n'ibyo kurya? Birahari. Mu gikoni bifitemo iki n'iki? Dufitemo inkoko, dufitemo amafi. Hano banduye. Dufitemo inkoko, dufitemo amafi, dufitemo na burusheti z'umubiri na zingaro n'umwijima. Wibagiwe cheers. N'ururimi n'akabenzi karimo. Cheers. Hano musigaye mugira n'akabenzi se? Yego. Ikiro nangahe? Kuba hehe? Reka ariko nguhanagure, ase ko Kiro warakaye. ni 5. 5. Kazana n'iki? Kazana n'icyo mushaka, icyo mwatanze ntuzi. Icyo dushaka, iyo umuntu, byose ibyo umuntu ashaka se bibizaho? Hagiye ari igitoki kirahari n'ibirayi birahari. Ni ibyo. Ariko nakubwira. tugukatarakaye. Amakaroni. Icyo mushaka uzagiye ku icyo dushaka mbo. Noneho ushyireho, murarya akabezi se, bakobwa beza? Ntabwo napfa kukarya pe, kuko sindakarya nyine hano kwa Papa Sava. Ariko hano urakarya? Nkunda burushete za hano. Okay, ubwo baraguha akabushete. Umubiri. Umubiri. Yego. Wowe? Umubiri, umubiri. Wowe? Nanjye nta umubiri, nuko mbona yarakaye. Oya, ariko ntabwo siko narakaye. warakaye. Ntabwo narakaye. Umubiri. Ntabwo narakaye. Okay, genda ushyireho akaburushete kamwe kamwe tube tugahugiyeho, hanyuma bashyireho ifi. Ifi zirahari? Zirahari. Bashyireho ifi ebyiri. Njyewe ntabwo ndya ifi. Harya mushobora inkoko harya mutanga igipande? Turagitanga. Muragitanga. Njye banshyireho igipande cy'inkoko. Mwebwe si amafi hari icyo abatwara? Ifi nta kibazo. Ngaho genda. Ariko ako kaburushete kihuse. Sibyo? Okay, sha. Kaze tube tugahugiye. Ntuzarakaye, sibyo? Okay. Ugaruka umeze neza useka, sibyo se? Baba bananiwe. Baba bananiwe se, umunaniro uwupimiye ku wuhe munzani? Ni ukuntu mbona yarakaye, urabona se ugira ngo buriya. Ariko njye ndabona atararakaye. Yarakaye se ntari ku kazi kumutumye akagutumikira? Harya twahanye cheers. Ah, wari ufite ibyo ugiyemo. Ari ubwo abyibuka. Ntabwo wari ufite ibyo urimo. Humura, buriya tuzahora turi so. Ariko umva shushu be, ndetse ndatwaye mbonye polisi. Ndetse ndaza guhamagara batanyandikira polisi. Manu, ubwo koko uretse ko wenda tutamenye, twanze gushyigikira ikinyoma, ubwo turasetse yumva ko uwo mushushu be wawe koko yari abapolisi bagusetse. Oya, yumvise ko ari abo ntwaye. Ubundi harya ubundi imodoka uzi no kuyatsa? Byahise. Ariko nzi ubwoko bw'imodoka, buriya hari Benz na BMW. Igitoki se? Ibindi ntibakugore. Iki gitoki bacyita injagi. Iki ni injagi, iyi ni injagi yo gukora muri uyu rwagwa. Manudi ni buri bwoko ki nayo bibumba ubumbyemo? None se Ngo ni atari injagi. Injagi urabona kidatangiye gushya, reba reba imineke. Reka da. None se sibyo? Urumva rata mwebwe ni karibu ku njagi. Ubwo iyo ni injagi, none se injagi ivamo imineke cyangwa barayirya? Injagi se? Njye nzi ko Injagi ivamo nyine. imineke. Yego rata, yarabizi. Dodo. Numva injagi ivamo umuneke. Arimo aragushuka ngo ubyemere. Kirekire barya. Injagi ntabwo ari iyo. Okay, Injagi ubwo iki ni indepure rero. Nta nubwo abizi nabyo. Ni ukwikorera ukivanye. Iki ngiki tukivanye pfira kwa Piga Nzenze, ariko shara agahungu gasuzugura kakandi kamarinete karasuzuguye. Ndavuga n'agahungu ntakabwa kabisa, kabuze ukuntu karimo kambwira ngo ubundi ngo nta musore wo kwikorera igitoki. Ubundi se hari umusore wo kwikorera igitoki? None se ko nakarebaga nkabona karangira ahangaha, buriya karandusha. Hanyuma ko wari None se hari umusore naryo? Kuba ari mugufi bimubuza kuba umusore se? None se kuba wikoreye igitoki birambuza kuba umusore? N'ubundi atwaye Ntarya imodoka, se. ntabwo yikoreye. Ubundi se gutwara imodoka, ubundi gutwara imodoka hari ubwo wikoreye igitoki? Ubu se abangaba utabwiye ko utwaye imodoka, utwaye igitoki, byazagenda gute? Mwe muryoherwe, urumva, ariko kashika uryoherwe. Ariko bwira uwo museriveri yihute. Bwira amadederi hari ibintu twari tumutumye kwa nyerega, iyo utari hano nabyo nawe ibintu birapfa. Nanze nicara. Wagenda ibindi. Rata ntacyo bitwaye. Kugira ngo nabe bidapfa. Ngayo nyaruka. Rata abashu. Ibindi ugiye kuvuga rwose turabyiteze. Harya mubwira ko iki ngiki ari Aragira akemura cyitwa ikinyangurube. Bigenda gusetsa rwose. Ubundi Manode Umuti w'amenyo. yagusetsa niba. Ariko ni abakozi ba Papa Sava bose, hari uwitwa Hatungiwe. Mwaya tunge mukunda kubi. Papa Sava. Mwiriwe, Papa Sava. Ese wari ushoreranye n'umuhungu wawe, muvuye hamwe se? Oya. Ariko ni mu nzira imwe. Naho harimo iki? Aha se? Aha rero Ndimbati noneho harakosha. Harimo iki? Inturire urayizi? Inturire? Aho harimo inturire nkaba ndimo kunywa ibi bintu? Ngo iki? Izo ndakubeshya. Atu, enda nsukiramo. Ariko Izo nako Ndimbati nkinywera. nawe. Ntakira, ntakira, nayo ngiye kugarohayo wenda ngo nsukira kuri iyo nturire, niyo ushaka nkaba nanyweye niyahujije imitobe. Ntabwo ni ngewe icyo kigage mu nkubitiremo ikintu cyitwa ubuki, nakubwiye urasomaho ukavuga uti i Rwanda bara. Harya Papa Sava, Abako. munsi imwe bavugaga yabaga ibwami. Bwami so umuhungu w'abana ubwami. None se n'ibinturire wayumvise? Eh? Wayumvise? Ahise aturira. Sha mwumva. Uriya nawe ngo inturire yabaga ibwami, none se hari inzoga niba ari rusange ari Abanyarwanda benga? Ahubwo se iyo nturire wumva ko yabaga ibwami ariho yengerwa gusa? Mbega nta wundi wari ufite uburenganzira bwo ni kwenga ikigage Eh. batazemo ubuki, bongeyemo ubuki nyine. Mvanga n'izo mitsingi ko nshimye ko urumva ko ntuze n'umubi. Kararyoshye. Nari nawutegereje ngo Aha niba rero ko turi buri muntu umubi. wese urajya unumaho, umuntu wese urajya unumaho. Ubwo iyo gahunda ni 1000. Aka karahuri aka gato. Ko ari make se Ntabwo ahubwo? wumvise uko bimeze se? Keya, ariko Nyamara se ni na Papa make Sava, da. Fata. ureke guhenda abantu nawe. Shaka ukubitemo ubuki. Ubuki buhagaze bute? Ubuki se harya mwebwe munywa bya bindi by'umweru, Ahubwo yakabigize bimwe by'umweru nka babyita Amarura. Amarura yuzuye ahayo Amarura yagura yuzuye 1000. yagura angahe? 25. Ayuzuye. 25. Hey. Kaho none ngiye ngabanyijemo 25. Makeya pe. Ahubwo ndahenduye. Ni makeya. Urumva nahenduye ra? Arahenda. Ariko uretse kugira pasa ukiranguye angahe ku buryo reba, ariko ubu akaringa mara ubusaka ko hari igihe waruhayo rimwe. Icyo umutima ushaka se, amata ntabwo uranywa itabi. Vuba cyane. Ni 1000, ndajya nkubitamo mumereza 1000. Icyakora cyo ngewe nkubwire hakiri kare, ngewe ujye ngewe wenda umpere 800, rigira ubanje, ni ngewe ubanje. Wasogongeye. Ariko Papa Sava nta nubwo ahenda 1000. Ntabwo ahenda ibi bintu hasi. Ubu wowe inturire urayizi? Ariko se ni hangahe ujya ukabasanga? None se inturire usanzwe uyizi wowe? We, ntabwo Cyangwa ni ukumva nyizi. wabivuga? Nyine ntabwo nyizi. None Ariko se uhera hehe uvuga ngo ntahenda? Ubuki se. Ubuki, ubwo ubuki buhita bugenda buhende ubwo se nta inzuki se hari ubwo zororwa zororerwa mu Navuga ngo- kiraro ngo barazigaburira? Navuga nti Sha, ntimwebwe na ndibuka rubanda rwose. rusanzwe mukaseka. Oya. Ubu se akantu nk'ako kagura 1000? Mu by'ukuri nawe rwose waje sha. Urihuta. Ikindi kintu ese wa mungu we? Se umuhungu akira Nta kindi kintu mbazanira? Oya, nta kindi mbese. Uzanye zingaro cyangwa mu Umva nkubwire, aho wahereye bosi, bosi. Zinaryoshye. Bosi. Ese uramugara w'iki kandi nabivuze Aho ko wahereye. nasanze utameze neza? Ntameze neza nte? Ntameze Ese neza ubaye nte? Ahantu wahereye unkorakora, unkandakanda, ngewe urabona ndi ibineke, ndi iki? Habaye iki se? Hako ngenda kubaza ubundi, reka nkubaze, wowe ucuruza imibiri? Uzanye zingaro gusa se? Ntabwo ari iby'inyama mvuga, wowe ucuruza imibiri tubimenye. Imibiri? Ucuruza imibiri y'abakobwa? Hari uwuguze se? Umva ngiye rero nkubwire, nahereye karanganza guseriva akajagari k'abagabo bo mu kabari batiyubaha, baba baza bafite intoki zirehera hazererwa, zikorakora abantu. Ngenda karambiwe, ndakarambiwe. Uyu nguyu igihe nahereye nza guseriva, nkorakora, nkandakanda. Reka mbabwire ko ubundi, reka mbabaze, ninde wabwiye ko abakobwa bo mu kabari ari abo gukorakorwaho cyari abo gusuzugurwa no kumenyerwa? Niba umuntu aje akaguseriva, akagurira serivisi nziza nk'iyo wamusabye, bivuze kwirirwa umukora? Mwagiye mureka agasuzuguro? Nta nubwo mushobora kwibanga ngo mwubahe n'umuntu mumwubahishe? N'uyu wagukoragaho se? Ndaza ndashyira byera aha, amanuka mu maguru, nshyira iburushete aha ngaha, amanuka mu mabuno. Reka, upfana iki n'amabuno y'abakobwa? Umuntu w'umusore mwiza nkawe, usokoje utyo, wirirwa mu mabuno y'abakobwa ukorakoramo, ushaka iki aha ngaha? Ntabwo ucanye n'abakobwa. Niko se kiriya? Ntagiye mwiyubaha, urankanda kandi urankorakora, yantobanze, yanjabase. Ninde wababwiye ko umuntu aba yashanga ubwo mu Mu mujabate? maguru ye niho hari urufunguzo ufunguza? Umuntu aba yaje gukorera amafaranga kugira ngo yibesheho, ntabwo aba yaje ahangaha ngo mwirirwe mumujabata mukorakora. Agasuzuguro kanyu abantu bo mu kabari turagahaza, niyo muba mwananiwe kuza mwiyubashye. Nkaho nawe nyine. Oya Papa Sava. Wabyumvise. Papa Sava, rwose ngewe aka kazi ndakarambiwe. Niba abantu bo mu kabari wigisha abakiriya bawe, umukiriya uzajya winjira aha ngaha wandike Ihangane, itangazo mukuru, hariya, ihangane, ihangane, wandikeho ngo ihangane. ntabwo gukorakora umukobwa wo mu kabari ari umuco, si umuco. Uraza unkorakora we mu mabuno. No kuri menu kandi nta biriho. Hari Musore. ibiriho se kuri menu? Kuri menu ngewe uko wanyatse inzoga, wanyatse amabuno yanjye, hari ibyo, hari ayo ugeze usaba, hari ibyo Uramukorakora. wabonyeho? Uyu nguyu urabona ari amamero uri kwanika ubuntu. Iyi ni ruro basigisha inuza irangi uri gusiga iyi nzu. Uramukorakora, ni soya ukaranga, ni ubunyobwa, ni iki? Yantobanze. Wafashe icupa ryawe ugafata umushito, ayo mabuno urakoramo urashakamo iki? Amavuta yamazeho, wagira ngo sinisize. Wirirwa untobanga wowe, urabona ukabona ufite Ngaho intoki rero nziza. mugurire kazumba ture yongere Nta yiteke. kazi ubatureye nkeneye. Umuntu utiyubaha se ntiyagutera umwaka? Tujya twumvikana ndimbate. Ndimba, tujya twumvikana, iyi ntabwo aba ari imico. Umuntu aba yaraje hano aje guhaha, aka ni akazi nk'akandi nk'uko wakora mu biro. Ubu wasanga ko ntabure kurigisha ukajya kumukorakora. Wasanga umuyobozi aho yicaye mu biro ukajya gukorakora umuntu. Uba wakubwiye yuko uwo muntu uri kuguseriva ari umuntu wo gutobanga ninde? Tujye twubahana. Basi niba nabangamye mumbabarire, ntabwo bizasubira. Ntuzabyongere. Ntabwo bizasubira. Eh. Nawe umbabarire. Yamubabarire niba asabye imbabazi.